Natwe umunsi ku wundi mu makuru ndetse n'ibiganiro biba bigezweho. Turi mu karere ka Rusizi, turi ku mugezi wa Rusizi, tuhasanze umusaza uri kwirobera, ariko hari byinshi rwose dufite tugiye kugenda twiganirira ku buzima bwa hano umunsi ku wundi. Njye mugiye kubana nitwa Sezerano Verite. Musaza, ndagira ngo nawe utangire utwibwire. Njye nitwa Habiyaremye Jean Claude, nkaba ndi kuroba hano kuri uyu mugezi wa Rusizi, kubera kuko kenshi dukunda gukuramo udufi two kurya ndetse tukabonaho n'amafaranga yo kurarira. Nanjye rero mbonye muje, ndavuga nti Imana ishimwe, buriya muragira ngo tuganire. Aha rero ni byinshi cyane bihari aha, nta kibazo, ni umutekano, kandi aha ngaha kuroba rwose nta kibazo gihari, ifi ziraboneka, abagura bakagura, ndetse natwe tukabonaho n'izo kurya. Ubwo rero ni amahirwe kumva duhuriye aha ngaha. Uko biri kose tuba tuje kuri ubu mugoroba, ariko na ku manywa twari twarobye, usibye ko tuba dutaramye aha kugira ngo umuntu ashake iz'umugoroba zo kurarira. Ubwo ahangaha uba ushobora kuza ukaroba, ugakuramo izigurishwa, ugakuramo n'izitunga umuryango. Yego, umuntu araroba agakuramo izagurisha n'izitunga umuryango. N'ubu ngubu izi ngizi ubona ndobye isaha, ubu ngubu nizo njyana zo kurya, kuko izakumanywa zo nazigurishije. Kandi uko biri kose urabona ko zanabonetse ahangaha, imboga zabonetse rwose. Ahangaha rwose imboga zabonetse, abana bararya agasosi, bararya intungamubiri. Niko bimeze rwose, kuko ahangaha uyu mugezi uradutunze. Uyu mugezi rwose ntacyo twawugaho, Imana niwe yawuduhaye, ariko uko biri kose nta kibazo. Ari abakire nabo babona ku mboga, ari natwe b'abakene bakaduha ku mafaranga tugurishije ibyo bijori. Ubwo umwana akararira, niba ari ikijumba kikaboneka, niba ari ikirayi tukakigura mu isoko, bitewe n'uko ayo mafaranga yabonetse. Ni ukuvuga ngo ibyo muriho muraroba hano, hari akantu uvuze ngo ikijute. Ikijute ni iki? Hari abantu batabizi. Ikijori rero nizo ruguru iriya guhera za Kamembe bita indugu. None iyo zigeze ino bazita ibijori kubera ko ziba zahindutse, ntabwo ziba zikiri indugu. Uko urareba nk'ubu ngubu urabona ko zidasa n'iziriya ruguru, urabona ko harimo izagiye ziba imituku. Reka nkoremo ndebe. Koramo. Biremewe? Urebe. Biremewe rwose, nta kibazo. Urabona ko haba harimo intoya, harimo n'inini. Urabona aho ngaho icyo ngicyo ubwo ni gito, harimo n'ibindi byahindutse. Ndukireba nk'iki ngiki, urakibona, byose ntibigenda bingana, hari ibinini, hari n'ibitoya. Nk'uko mubibona rero, ibi nibyo bita ibijori. Ibyo nibyo bita ibijori. Hakurya bagera iriya bakabyita indugu, yego. Ko hakurya ruguru iriya ntabwo bihinduka, hano bihinduka kubera uyu musi.